Hello, hello, abakunzi b'igitoki muri hehe, abakunzi b'igitoki muri hehe, igitoki mubonangara. Tugiye kugiteka ku buryo n'udakunda igitoki azabiteka kikamuryohera. Tugiye kureba uburyo wateka igitoki kikakuryohera, ukiyongeza, ukongera, ukiyongera. Ubwo ndasubiza ba bantu bavuga bati dukunda umunyigi. Munyige ariko ntabwo twabasha kubona amakoma mukoresha mu kuwutegura. Ngiye kukwereka rero uburyo uzajya wiyeranjamo ugateka umunyige nta makoma ukeneye, nta mitumba ukeneye. Ndahaye ikaze mwese kuri Hot 250. Yemwe we, genda aho turatsinze. 250 n'ukuri ndabemeye. Tubanza hano kugishyira mu mazi kugira ngo ize kutworohera no kugitonora. Niyo mpamvu ubona akibanje mu mazi, turaza kugitonora tugishyira mu yandi mazi ku ruhande. Twagiye rero tugiye gutangira gutonora igitoki. Gitonora turakurikizaho kugikatamo ibipande, tugende turambika mu isafuriya. Igitoki tumaze kugikata tugiye kongeramo umunyu, turangiza dusipemo amazi akirengeye. Ucane, dupfundikire, tureke cya gitoki cyacu gishye. Kireka kigashya kigahwana. Igitoki rero twagitegereje akanya gahagije kirashya, amazi akamamo. Nk'uko mubibona, ubona ko hasigayemo utuzi duke cyane, ari natwo tudufasha kugira ngo cya gitoki noneho dutangire dukinombe muri ubu buryo. Hano umuriro urawugabanya hanyuma ukanomba cya gitoki kitarakama cyane.
amaso ku kinomba iyo none gukoresha umwuko use nk'abagisonga noneho cyegerane neza ubu buryo hanyuma rero tugiye kwarura igitoki cyacu dore nuko kiba kimeze ntabwo muri kubireba tugashyiraho agasosi k'ubunyobwa ubundi tukarushaho kuryoherwa bonapetire no ku bantu mukunda igitoki gitetse muri ubu buryo ushobora kuba wajya kuvuga uti ntabwo nagiteka muri ubu buryo ntafite amakoma cyangwa se ntafite urutoki uzagerageze ubu buryo nkoresheje usambwira ko wasanze bimeze nuko rero ko wategura igitoki ku muntu utajyaga amenya uburyo wakitegurira uzabigerageze bye bye yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.